Kirangunaye nababwiye ko dufite umutumirwa amaze kuba umusangwa mu Isango Star n'umutumirwa ucuranga bya bihe ucuranga indirimbo hafi ya zose za bya bihe nkuko mumumenyereye ndagira ngo ahita twibwira urakoze cyane ndabasuhuje abakunzi ba Isango Star bose muri mana bari namwe Savyerene ndagusuhuje n'ubwo tutaduhukanye yego Yes, nitwa Rubayiza Julien. Rubayiza Julien ndumva tabwambere nje mu Isango Star kuganira n'abakunzi b'Isango Star mu kiganiro muri byabihe. Cyane cyane nkaba ndi umucuranzi kunda gucuranga indirimbo z'abantu basaza batubangije buhambere. Indirimbo zo muri 1980, 1970, 1970, 1990 gutyo zicuranga live. Julien ni umuntu uvuka mu majyepfo. Kareka muhanga ishyugwe aho bita kwa Kankazi cyangwa mu Kigabiro ubu ni waje uturuka yego ukaba rero waje nk'ubusanzwe nyine ngo uducurangire indirimbo nyinshi cyane ubwo heruka hano mu kwezi kwa cumi gahunda yari iteye ko abantu bakuhamagara bakavuga ati ducurangire ingiyi ubwo ariko kugereranya ngo bumve ko bishoboye hanyuma waratwemeje kubishoboye ngira ngo uyu munsi turibuze guha umwanya uhagije kureka kugira ngo twereke icyo ushoboye mu gucuranga indirimbo zo muri bya bihe Julien uzi ko twagumye gutangara cyane tuvuga tuti ni gute umuntu utabona acuranga akabishobora ushobora kuba warabyize yego narabyize narabyize rwose mu ishuri hamwe niga umuziki koko tukabuva mu mizi tukiga teori yawo tukiga pratique yawo ama instrument yose gitari piano drums zirangoma ama flute imyirongi na solfège vivanze vocalisme byo kugorora amajwi byose narabyize ko ari byinshi se nkaba mbona ukora gitari gusa urumva nyine ntabwo nabikorera icyarimwe ubundi nicyo wiyumvamo cyane nicyo nimvamo cyane ni nacyo nzi ko abantu benshi bakunda ariko ubundi ngira na bande mbamo iba imuhanga yitwa Impakanizi bitewe nuko gahunda ziba zimeze hari igihe nkina sente wenda twa umuntu wacu tutamubonye nuko nkunda kuba titireri kuri gitari ariko sirima zose ziri moderne zose narazize hari abandi bantu batabona mwiganye ubu ngubu bashobora kuba barabashije gukora umuziki yego barahari nubwo harimo n'abapfuye wenda muri jenoside cyangwa na nyuma ariko kugira ngo hari abahari bageze nko muri batatu bane tujya tugira n'itsinda ryacu tubamo ryitwa Heroes Band nuko nyine wenda turi mu bihe bitaramo bitari kuba kubera covid 19 ariko abo bagenzi banjye nubwo benshi ari barumuna banjye nagiye twiga mbari imbere ku kigo cy'Agatagara ya Nyanza ariko barahari ubu se covid nirangira Heroes Band tukayishaka kwisanga tuzayibona muzayibona rwose hanyuma icyo mbwira abakunzi ba bya bihe uyu munsi mwe mwihanganye guhamagara tureke Julien aducurangire uko abyumva aducurangire uko abishaka tuze gufata iminota 15 ya nyuma twongere tumuhe cya kizamini cyo mbwira ngo ducurangire ingi turebe ko wabishobora yego uyu munsi aduteguriye iki uyu munsi nabateguriye nkuko mbere y'iki cyorezo nakunda kubigenza ahantu nakoreraga ahantu bita kuri Plateau du Centre ni Muhanga kwa Xavier urazina wawe arinda musoja agira igitondo cyiza Xavier yego nakunda kubabwira ko nakoraga iminsi itatu nkabwira ni kuwa gatanu ndaza wenda kubacura indirimbo z'urukundo urukundo ruri positive nta bintu by'ubuhemu byabayemo wenda kuwa gatandatu ndaza kubacuranya indirimbo zirimo twa tuntu tw'abantu bagiye bahemukira abandi zirahari cyane zirimo umuntu wahemukiye undi icyo na gutyo ku cyumweru nkavuga ndaza kubacurangira wenda indirimbo zirimo utuntu tw'inkuru zimeze nk'inkuru zagiye zabayeho ukumva nyine ikintu kiratangiye asa nk'uganiriza abantu ukuntu ibintu byagenze ukuntu byatangiye ukuntu byaje kurangira uyu munsi rero numvaga arizo n'ubundi ndi bwibandeho uyu munsi tuvangire kuko ntabwo tuzagira iminsi ihagije kugira ngo ucurange zimwe ubwo rero twakureka ugatangira urakoze cyane Thank you.
urakoze uwo mwana niwe mahoro ya Rubaita Rubaita Théophile indirimbo nziza cyane indirimbo ya yo muri bya bihe nyine birumvikana aha ati nagutegeye diva nziza mu mutima ugukunda nayitatse zahabu na diyama byose ni ibyawe mukunzi indirimbo nziza cyane Rubaita urakoze kuba uyitwibukije indirimbo ya kabiri Nabizi gatagara? Oya. Eh nabwo yabaye. Ariko numuhanga kabisa. Ngabavenza numuhanga. Urakoze cyane Jirie, urakoze iyo ni ndirimbo ya kabiri. Uyu munsi twavuze ko tuza kuguha umwanya uhagije tukakubaza ibibazo bikeya ariko turi buze kubijyamo twenda gusoza kandi turuze kureka n'abakunzi ba bya bihe bagusaba izo bishakiye noneho uzibacurangire. Indirimbo ya gatatu. Yeah.
nayo nziza buri agakoryo kayo gashingiye ni gihe yamaga gusohoka ababyeyi bamubwiye bati Maria rero nta uhari rwose ntituzi yagiye yahura na karumunake yakonye ariruka Maria arihishe urakoze cyane rero urakoze kuba udufitiye indirimbo nkizi ngizi ndetse tutarahagarara wakomeza ukaduha nindi Batiu um murachuti, atira uma farada.
yujo mutima natekereje ko wanzonze cyane numva nshaka kuguruka uramba baba yo kuguruka wonsange ko reta wishero keza cyane kitwa Koreta wa Nzonze iyo ni yandi iyo ni ya Nizeyimana Fidele ariko mu byukuri yo ndirimbira curangitse cyane ducurangiraho nk'amasegonda 20 utaririmba twumve koze cyane Koreta Nzonze n'indirimbo nziza cyane abantu bose bitwa bakoreta bagubwe neza cyane bashimishwe n'indirimbo umvise ariko ko Philippe wamuhaye ibihumbi 100 gakuru ubwo ubwo umuhaye ibihumbi 100 akubwiye ati ndabigura bimweto cyo gihe habaga harimo inzu harimo umurima n'abantu urakoze cyane rero wahita ukomeza uyu munsi twaguhariye mu minota ya nyuma niho tuza kubwira abantu bakaguhamagara naho uyu mwanya ni wawe yumire mazu ntega amatwi ikibondo cyanye maze gukura reka wibwirire byo kubwira uzabyibagirwe uzagufasha mu buzima bwawe kibona menye byo mwana wanjye ngahonega amatwi abantu bizi kurarusha Mbese barajya he bareke bagende kibondo cyanjye uzabuhamenya yo mwana wanjye ngahonega amatwi abantu b'isi turarusha uwo muntu afite amamodoka afite amazu nyamara ukumva ari wariganyira ngo arakennye ukumva arabeshya Jana wabesha ahubwo nuko ukire bwo kwisi na ugeraho yo mwana wanjye ngahonega amatwi abantu b'isi turarusha Nyamara karenga kajya gusengera mugenzi we bakaba
batanu cyangwa se barindwi byo byose biterwa no kwifuza kibonuramenye umwana wanjye ngaunega amatwi abantu bizi turarusha yawubanguka n'akazirana na mugenzi we nibaba babuze icyo bapfa nyamara cyoroheje binyure iruhande tukabyivange mu urwango rw'iyisi kibono cyanjye ntiwashura ko mwana wanjye uhaye umurage ibinubwira urajya umwibuka y'ubuntu babaye wese mwana wanjye yaba uwawe cyangwa se uw'abandi y'umumenya ngagize kore imana ko nawe ntiwamenye iki iminsi yakuzigamiye ko mwana wanjye ngahunega amatwi abantu bizi turarusha ko mwana wanjye nguhaye umurage ibimubwira urajya unyibuka ko mwana wanjye ngahunega amatwi bizi turarusha yo mwana wanjye uhaye umurage ibimubwira urajya unyibuka yo mwana wanjye ngahunega amatwi abantu bizi turarusha. Urakoze cyane Bwana Jiriye. Uwo nguwo ni umurage wa Byumvuhore Yohani Batista, indirimbo nziza cyane. Badru ati nsuhuriza Jiriye, umbabarire ntasuhuke muri studio atancurangiye Mukamusoni. Yarabizi ko niyo nayo ngiye gukurikiza wagira ngo yabimenye rwose, reka tujye bashyira n'abandi bumvireho. Oh, when I know
namenya kwihangana da uko yamutegereje amajo ibihumbi cumi n'umunani genumiwe ni mukamusoni ni ndirimbo ya Masabo Nyanya iyo sigoye kucuranga indi biragoye cyane nabonaga imbongo se nakira niyo ndajyaga kwicuranga mu bitaramo cyangwa mu bisope bigena nagomba iri muzo na ugomba gukorera imyitozo nitonze ongera ucuragire ka kandi karuhije aha nokumirwa hanyuma ibyo bintu kuko muwa mutabona bicuranga uti kuko ibintu kubisobanura biragora bo wenda kutabona cyo ntago ari cyo wenda cyatuma umuntu atabimenya nuko wenda ariko koko nabacuranga nabandi ntabwo babarebaho cyane burya ni metode avege n'ubundi nabacuranga ni babarebaho kizaba zirukanga n'ubuge gukoresha amaso ugukoresha amaso wabigusagira ni ibintu icyambere ariko ni impano cyemeranyweho ni impano hanyuma wagira amahirwe ukabona uburyo nyine wigira kwabyiga bikaba none akarusho ariko buriya nakarusho abantu batabona twigirira cyane cyane iyo ugize amahirwe ukaba waraciye mu ishuri ikintu cyose dukora burya tugishyiraho umurava dusaba imbaraga kugira ngo twose umuntu tugikorera nyine tumukunde hari n'abantu batavuga bati ni wa wundi niyo mpamvu urumva cyangwa se ngo naho ndetse ngo yagerageje kuko ari ntago ari kubyumva ngo bibe nkaho ari faveri ukaba rero urimo utucurangira mu byukuri atari ukugerageza abantu bino se mwumvira sango stari cyane cyane ni waya kuko muzi bazaba toni yo mangura wewe witwa nde witwa Muhawe n'Imana Risa nawe wumvise ibiganiro by'isango stari ukunda kumva icyo kiganiro Kare tara kubuze n'ukuri ibiganiro byawe turabikurikira bikadushimisha maze mukadusetsa tukabasetsa ngo iki ikiganiro koma yawe nimba ari koma yombi ikiganiro ni na yombi bekera tuyohera gishishikariza abantu kwakira abatugana neza babagwe have hanyuma hari n'ikiganiro byabihe byabihe aho tugenda twibukiranya twibukiranya ukuntu bumvise tugira gahinda ukuntu abana bakiri bato y'ukuntu abarageraga inka buriraga ibiti baca amapera hari indirimbo bakunda kunsaba hano warumvuze ngo uko nagiye Bugande ngo ntibure uzi kwicuranga reka ngerageze
Karakara bacane kumanywa yaruka mararuka Uganda naruka Uganda Beze bamwe wacu kuri kiga banyuma y'ibintu bamana amafaranga ndayambukana Kukubonaje Uganda Marundi sebo Mufundamu kurichira kwenye nize kwa makazi Tujeze mwira magatebe Atitura wasi Nikari nyabu Mujitondo nangira kazi kubo Ashizi miyaki mirindagaro Nzambeze muna mbujiwe mbarara Iyo ni wiki seye mi bagenzi Konagiye kusha kubukungu Umukoga nasawa gara rongurwa Ibyanje bimarwa n'umukeno Ibyo byose byabaye mitagiye Mfite umucuti wanjye ukunda bya bihe cyane yitwa Ami de Gene arambiye atari ko ibyo muri uwo mushyiraho ibizo ncurango niza ari makora cyangwa n'izisanzwe mufite muri radio mu mushyira kazi hanyuma akunda sinzi nimba irimo zo wabashe cyangwa n'imbuna yizi indirimbo nayo yankuru nziza uyu mugabo arayikunda cyane imwe ivuga ngo hari aho nkozi imitwe intoki mu kigo kinini Najyango yumve na kindi Naringiye gusura umumanyi Tuirekeraho ntabwo iri muzo wateguye iri muri za zindi baza gusaba ukagikubita papa gatoya bikabirarangiye hanyuma ariko indi mitwe Merita urayize Merita sinyiryamo Aho ni warwaye indwara ukazakira
aho ntiwarwaye indwara utazakira. Ubuyo wagendaga nakwibuka inseko yawe, nakwibuka indoro yawe, inamahoro mfite nabona imerita, inamahoro mfite nabona imerita. Merita si njama, nanungo nigoeka. Iowe nandata, owe maso inyana. Merita nuna wanumotima, merita nuna wanumotima. Warakoze cyane Julie, warakoze cyane mu ndirimbo. Ariko nagira ngo mfashe. Hari indirimbo nimwe y'abamararungu wabuzi ni wacuranye wa gato cyane ariko mwumva y'abamararungu amarungu yanigeze kujya amahirwe yo kujya muri konseri yabo nkiri umwana baje gucurangira aho hari hafi yo twigaga igatagara ndibuze abanyara zikundaga cyane cyane kumvaga hahundukana mu amajwi y'abagore kangire nk'akarimbo kumwe ngerageze wenda kaba nubwo n'ubu wenda ucurangaho gato indirimbo ya orchestre irimo amagitari nk'atatu ya biba biguye kuko arimo yuzuzanya kandi ubu bisaba kuko rimwe birumvikana wenda umve akantu kajya kavugamo kumvikana gusa. Ako kantu kacurangwa iki? Hari indirimbo ya Jacqueline Midinette nkunda cyane. Sinzi nimba indirimbo zo hanze ujye uzimenya. Njya ngerageza nakanda nk'iz'igifaransa kuko n'ubu rwanda musique twayize mu gifaransa. Kara ka tous les désirs la plage. Uyu umenye kukaririmba? Kagerageze mu ijwi ry'abakobwa nubwo wenda. Ntacyo nushaka ugacurange gusa. Ongera ugatangire twumve. Que c'est bon, tu l'es laissé sur la plage.
rangire yayo urumva yabisa koko nkiya muhabura ubwo nakomeje kuvuga utwo nishakira kandi nabo babuze umwanya wo kuvuga utwo bishakira sinzi ko iminota 12 dusigaranye ahubwo nakubaza ibi bintu ukora gutya biragutunga cyangwa ubikora wishimisha gusa ibi bintu wenda tubaye mu birehe turimo bya covid 19 rwose birantunga birantunga bikantunga mu muryango mfite abana biga mu mashuri yisumbuye igitari yawe niba arihira niyo iba arihira rwose niyo yaba arihiraga nako ibintu bicyoroshye niyo yaba arihiraga covid itaraza urumva nyine ni ibintu ubu ngubu aho uterera muri ibi mu by'ukuri wenda ntaza kuba nkaho ndi ngo nyagira ngo niba ndakavuga ngo ninjye watose ariko mu by'ukuri abahanzi cyane cyane abari twari dutunzwe no kuririmbira abantu mu birori mu bukwe mu bubari mu mahoteli tubayeho nabi cyane wenda mvuze ku giti cyanjye nkanjye ubaje icyo kibazo nta buzima bumeze neza nubwo umuntu agerageza kwihangana burya muri iki gihugu bagiye tujya abantu bakunda kuvuga ngo tujye tugira ikintu cyitwa kuzigama nibyo ariko ibibazo niyo wazigama imyaka ntabwo wazigama umwaka ngo ushire urengeho kandi ibyo wazigama si ibyo bya ya minerivare kuri ufite inzu wenda ubamo wishyura ukodesha ugomba kurya ubuzima bwa buri munsi sinzi rwose niba inzego z'ubuyobozi n'abandi bantu bose bakwiye gutekereza kuri aba bahanzi bari batunzwe n'ibi bintu ushaka ko hakorwa iki
mu byukuri ntago twavuga wenda ngo batureke dukore kandi icyo cyorezo gihari ahubwo hari ubundi buryo wenda bashaka uyo bafasha uburyo bwose babitekerezaho niba ari muri bije wenda za karere cyangwa se niba ari ubundi buryo babigenza ariko abantu bakabatekerezaho menahise ntekereza abantu nkamwe mubana n'ubumuga wari ufite ikintu kigutunze kigutungiye umuryango ese mugira amashyirahamwe anahagarariwe anakomeye mugira n'urwego rw'igihugu rw'abafite ubumuga hari icyo se babasha kubafasha mu bintu nk'ibingibi barahari inama nk'iyo y'abafite ubumuga irahari ku rwego rw'igihugu memo biri decentralize no kugera hasi ariko nyine nicyo ndi kuvuga niba hari n'uburyo wenda bafashijeho bagiye babanza kureba abari babaye kurusha abandi ikindi kandi rero ntaciyemo n'umwaka niba wageze ngo bo banagufasha bo babibona umwaka wose ibi wenda byagiye bibaho natwe tukagerageza kwirwanaho mu bundi buryo ariko ntabwo bitworoheye habe na gato jire ngewe ku bwanjye Isango Star twifuza ko utaba wenda utakwicwa n'inzara kubera ibi bihe bibi turimo bya covid tunamazemo igihe kirekire ushobora kuvuga wenda ari umukunzi namusuze twa Crema yarambwiye ati ngiyewe rwose ndashaka kuremera Jiri ahita nyaka inimero zawe Crema nizere ko umeze neza nize ko akurikiye ikiganiro cyacu umuntu ashatse kukuremera ashatse kukohereza igihumbi yabigenza ati okay ndabaha nimero yanjye ya telefone ni no mwubwo buryo wenda bw'uko n'ubusanzwe wenda n'igihe n'akazi kazaba kanafunguye wenda nyine abazifuza ko dukorana nabibabwiye ko nge nshuranga ahantu hose mu minsi mikuru mu bukwe anniversaire n'izindi evenema yewe n'iza leta twazicurangagamo no muri za batisimu no mu bubari no mu mahoteli nimero yanjye rero reka nyitange ni 0784 944 93 0784 44 94 93. Uwashobora kugira icyo uherereza kuri Jiri.